kwibuka byinshi kuko nari mutoya hari ibyo wenda abaduhungishaga bagendaga bagerageza kurenza amaso utabona nk'umwana nk'uko umwana wese muri rusange utifuza ukabona ibintu byose uko bimeze ya n'urugendo rutari rworoshye kandi rwari rubi ku banyarwanda bose ndakeka ku bwanjye rero yari inzira ikomeye cyane okay iwacu twasigaye turi abana bane papa niwe twabuze dusigana na mukecuru ariko kuri famiye yo kwa papa ho urebye hafi ya yose isa nkaho yashize ko dusigaranye umuntu umwe uvuka kwa papa ntago bavindi imwe neza ariko urumva no mu famiye yo kwa papa naho abandi bose baba barashize no kwihangana so twebwe rero umva twagiye duhunga nyene mukecuru umva icyo gihe nari ndiho mukecuru afite undi mwana muto yankurikira anatwita umuhererezi kuri we rwari urugendo rutoroshye kubona umubyeyi ahungana n'abana batatu b'abahungu bakiri batoya nabo mfite na grand frère wanjye nawe umva twari rwari urugendo rumugoye turi batoya twari tutazi n'ibyo ari byo ariko agenda bunini wahuye n'amateka akomeye cyane twe twari abana navuga ko tutari tuzi n'ibyo ari byo wenda wibonaga gutyo gusa ariko wenda nyuma yaho tumaze kubona ukompaye nk'ubuzima twabagamo mbere imbere ya genocide itaraba na nyuma yaho none ukahita ukompara n'ubuzima twahise twongera kubamo genocide irangiye nibwo utangira kuvuga ati bya bintu byari bikomeye niho twatangiye gutekereza ubuzima twabagamo noneho dutangiye gusurvivinga n'umukecuru ibana ngombwa yuko twohereza mu mafamiye ku bantu b'inshuti ziwe bakajya badusaranganya bivuze yuko twe ntago uko tuvukana ntago twakurire ntago nyuma ya genocide twabaye hamwe mu rugo rumwe yego twagiye dusaranganywa mu mafamiye yari yarasigaye bakaturera then twongera guhura dukuze hakaba hari nubwo wenda umuntu yanakoraga avuga ati mvuka hangaha cyangwa se mukecuru abahehe urumva na telefone ntizabagaho ngo ube wamenya ngo amakuru ariko urumva ni urugendo utari rworoshye cyane ariko nyuma yaho nyine ubuzima bugarutse turongera tuba abantu turahura na famiye irongera irahura ubu ngubu uko twasigaye mukecuru n'abana be bane b'abahungu ya turacyari kumwe grakomoje ku kintu mese mvuga ni ntaza kubyibagirwa dushimire no kuri imiryango yafashaga ababyeyi nkabo basigaye nyine wenda hasigaye umubyeyi umwe w'umudamu cyangwa se umugabo famiye igahita muri rusange arabivuze hari indi famiye nzi wasanga nyine ise yarapfuye muri 1994 nyine azize genocide yakorewe abatutsi mama wase arabasigara n'abahungu babiri umwe yamuhereza ikayonza undi ajya kurererwa Nyagatare so urumva aruko ababyeyi bakoze kano kazi imana no kuri baho mugisha hanyuma Christophe bise bintera no kwibaza wari udusobanuye nyine uburyo muzehe yagiye agasigara mu mukecuru ariko mwarokokiye mu hagana hehe iwacu twari dutuye nibuni mu karere ka Karongi murenge witwa Birambo kera yahoze ari sous-préfecture ya Birambo ni ku kibuye ubwo ngubwo niho twari dutuye mbere ya genocide n'ubu niho mukecuru agituye nyuma twarongeye mukecuru arubaka turahagaruka genocide iba twavuye aho ngaho byo ndumva mbyibuka muzehe yadushyize mu modoka twese ninjoro aratujyana tujyana ahantu mu cyaro tariki ya 7 ntago nayibuka amatariki ariko ndumva kubera yuko hari televiziyo mu rugo nzi ko abantu bajyaga baza kureba televiziyo mu rugo nyuma muri iryo joro bakimara kubona amakuru twumva ntago twabaga tuzi ibyo ari byo twabaga duhera twikinira nko mu nzu nibwo igihe cyo kuryama cyarageze badukubita mu modoka aratujyana ahantu mu cyaro aho mama yavukaga hari muri komine Bwakira hari ahantu ubu ni ndumva ari umurenge wa Murambi nibwo yatujyanyeyo ni mu cyaro wenda yakekaga ko batatuzi niho yabanje kutujyana muzehe none hatugezayo na mama n'abo tuvukana bose we noneho asubirayo ubwo ni nabwo navuga yuko aribwo bwa nyuma twamubonye njye nibwo nibuka niyo nganiriye n'abavandimwe banjye na grand frère wanjye kubera ko ari we wandutaga icyo gihe nibwo bwa nyuma tumuheruka kuko atujyana aho ngaho ntabwo we yasubiye ntabwo tugeze twongera kumubona
nyuma yaho twaje aho bayi baraduhungishirije yumva hari mu cyaro cy'icyo gihe atari n'ubu ngo wena ngo ahantu haba hazwi hari mu cyaro batadukeka batapfa kutumenya ariko nyuma igihe kiragera baza kutumenya nibuka yuko twavuye yo noneho tuva aho ngaho tujya ahitwa rubengera aho n'ubu harazwi tujyayo ariko abantu badutwaraga mu modoka zitandukanye nka Grand Frère agenda uyu munsi hashira nk'indi minsi ngahe hakagenda undi gutyo icyo nibuka nuko rwose badutwara na kuno mu modoka y'amatapi yego modoka yari yabaga ari nka Pajero nka Rando Cruise isanzwe nyene Rando Cruise hari barahaba amatapi abantu bicara kwari abana batoya niho bagushyiraga bakakurenzaho tapi cyangwa bakakurambikaho igikapu bakagukandagira kugira no mugera no mu nzira wenda n'umuntu ukubajije ugiye gusaka imodoka abona abantu bicaye ntabonemo umuntu runaka niho twagiye duhungira rubengera twari dufite yo undi muryango twari dufite yo muryango kwa mama tugezeyo naho urumva twari twagendaga tujya ahantu dukeka ko batatuzi kubera ko iwacu mu birambo muzehe wanjye bamwitaga Kanyamigezi yari umuntu uzwi cyane yego noneho yari umuntu yari umudistributeur wa bar rw'icyo gihe yari afite bar yumva yari umuntu ukomeye yarazwi kumva kuhita ushakisha ba muntu uvuga ati none uyu muntu yari afite n'amafaranga twari dutunze imodoka kera yego ya kumuhiga byari byoroshye cyane no kumumenya byari byoroshye aho hantu niho twagiye tuhava tujya icyangugu ikamembe ikamembe niho nibuka twagarukiye ko abantu twari tujyanye bo bahise bambuka bajya hanze bajya muri Congo twe tuguma aho ngaho tugaruka inyuma ni nabwo twagarukaga ndumva igihugu cyaramaze gusa n'igifatwa tugaruka muri ya kwa handi kwa mukecuru byaramama mu cyaro nanone niho twagarutse then niho ndabyibuka inkotanyi ziza hari mu cyaro ariko umva inkotanyi zaraje umva abana ikintu nibuka nuko mukecuru umva twari abana bakubagana abazerera yego igitero cyaza nko kutwica haza abantu nyine bigeraho nyine mukecuru avuga ati kugira ngo abantu nza aba bana nzaba keepinge mu rugo bajye bahora bihishe ndumva haje umusirikare umwe amuhisasu aramubwira ati igihugu cyarafashwe ari kurumva mu giturage aho basigayemo abantu batarahunga stiri bakoze bari interanwe bakoze genocide yego bari basigaye wenda barabuze uburyo bahunga cyangwa bumva bitazamenyekana ibyo bakoze amusigira isaza akayamubwira ati arishyira ahantu muri salo rwose ku meza aravuga ati umwana uzasohoka muri iyi nzu rizamurasa ndabyibuka ubwo nyuma yaho nyine nibwo twagarutse aho ngaho kwa mukeri aho nyogokuru byara mama yari atuye muri icyo cyaro niho twabaye ubwo ni nabwo inkotanyi zari zimaze gufata igihugu ubuzima butangira gutyo tuhava tujya ahitwa ikirinda sinzi niba hari abantu bahaza ariko harazwi mama yari umuganga ahita atangira gukora akazi k'ubuganga aho ngaho ari nako yubaka inzu bari barasenye mu rugo iwacu bari barasenye inzu yose iri hasi ndabyibuka ko dufite agafoto mu rugo mukecuru ugeze kutujyana yo tukiri batoya nyine duhagarara mu itongo uve ko nta rukuta rwareshya rwari ruhagaze wenda rwasumbaga umwana mu twari dufite agafoto mu rugo ari umuzungu nyine bakoranaga ku bitaro batujyanye aradufota buri mwana wese ateruye itafari iyo niyo foto y'urwibutso tugera mu rugo ariko uyu munsi inzira ihagaze imeze neza inkotanyi ni ubuzima gra yes inkotanyi ni ubuzima turi kumwe na Mukunzi Christophe ndakeka ko aragenda dufasha muri iyi nzira by'umwihariko nk'uwaruhari mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi ariko reka tunarebere hamwe noneho rwa rubyiruko twahoze kare tubivuga turebera hamwe uburyo rwakoreshejwe mu mbaraga babonaga ari bo bantu nyine bafite imbaraga barakoreshwa Fabri uyu munsi iyo turi kuvuga uruhare urubyiruko rwagize cyangwa rwakoreshejwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi nk'urubyiruko rukiri rutoya turi hano ubyumvute mbyumva mu buryo bujya kuri bubiri mbona d'abord dufitiye umwenda igihugu tugifitiye umwenda mu buryo bubiri
nkuko na Clarisse ya bigarutseho atangira ikiganiro yavuze ko urubyiruko rwagize uruhare rugaragara muri genocide yakorewe abatutsi twebwe rero urubyiruko rw'ubu ngubu dufite umwenda igihugu kuko bagenzi bacu b'icyo gihe nibo basenye igihugu yego umwenda rero dufite igihugu nuko dufite umukoro wo kwigira kuri amateka mabi tukubaka ameza cyangwa se tukagira igihugu cyasenywe tukacyubaka undi mukoro dufite cyangwa umwenda dufite igihugu dufite icyitegererezo dufite urundi rubyiruko rutishe abantu cyangwa rusenye igihugu ahubwo rurakibohora yego dufite rero n'uwo mukoro wo kurwigiraho kuko nkunda kuvuga ko inkotanyi zerekanye ko ibintu byose bishoboka urebye ko urugamba rwari rumeze rukomeye baza no mu gihugu batazi neza rwari rukomeye muri mu buryo buri strategique bw'intambara ndetse n'ubwitange ikintu rero ndashaka kuvuga twakwigira ku nkotanyi nuko turi kubaka igihugu turimo turiyubaka nkuko n'insanganyamatsiko yo kwibuka ibitubwira so inkotanyi rero zaduhaye igihugu natwe nahacu kugira ngo urwo rugamba rw'amasasu cyangwa se intambara na jenoside yahagaritswe nabo natwe dufatireho twubake ahazaza heza h'igihugu ahazaza heza h'igihugu rero naho tuhubaka gute turahubaka dusigasira aya mateka nk'uko n'insanganyamatsiko yacu uyu munsi y'ikiganiro ibivuga gusigasira amateka biri mu buryo bwinshi hari kuba nk'uko mugenzi wanjye yabigarutseho afite amateka kubera dokumenta burya nabyo biri mu bituma amateka tuyasigasira hanyuma natwe abandi tukayarinda kuyarinda ni ukwidokumenta ukamenya ibyabaye hano muri iki gihugu uvuga ibinyuranye nabyo nawe ukagira uko umugenza ukamunyomoza burya urugamba rurakomeje ntabwo rwarangiye harangiye urwo kumena amaraso ariko iyo urebye jenoside uburyo itegurwa jenoside irategurwa ikigishwa igashyirwa mu bikorwa ariko ntibijya birangiriraho jenoside zose zabaye habaho na stage yo kuyihakana yego ibyo ni ibintu bigize jenoside ni narwo rugamba turimo uyu munsi kuyirwanya rero kunyomoza abagoreka amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ni rwo rugamba mpamagarira urubyiruko rugenzi rwanjye ngira ngo muri iki kiganiro turaza gukomeza kubiganiraho yego hari akantu avuze Clarisse ntekereza ko tuza no kukageraho turi kubona urubyiruko rwinshi cyane kare nahoze nsoma mbona hari itsinda baryita jambo sinibuka irindi jambo ni itsinda ry'urubyiruko ni abahungu n'abakobwa bishyize hamwe bafite ababyeyi bakoze jenoside bakoze jenoside usanga rero bishyize hamwe abo ngabo nibo babandi turi kubona uyu munsi ku mbuga nkoranyambaga cyane bandika nkatekereza ko uyu munsi ikibazo kinahari n'urwo rubyiruko rwinjijwe muri ayo matsinda cyangwa bafite abo babyeyi bagifite iyo myumvire usanga noneho babashyiramo ibyo ngibyo tukaba tukibona urubyiruko uyu munsi rujya ku mbuga nkoranyambaga ntibari bahari cyangwa se bari batoya ariko bagapfobya cyangwa se bagahakana jenoside yakorewe abatutsi yari abikomojeho Fabrice ati nyine n'urwo rugamba tukirimo ngira ngo grace ni munabyibuka ku munsi w'ejo nibwo twanabonye urwego rw'igihugu rwa RIB batwereka yuko ngira ngo uriya musore umuntu atibeshye nawe n'urubyiruko wafashe inka akayihohotera still urabona fabu bishobora kuba bitazoroha kugira ngo tubone ijana ku ijana urubyiruko n'ubundi rwumvishe gahunda igihugu kirimo ntabwo byoroshye kuko abapfobya cyangwa abahakana jenoside yakorewe abatutsi babikora mu buryo bwinshi
kandi bakoresha platforms navuga ko tudafiteho control mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko bafungura imbuga kuri platforms zigiye zitandukanye za Twitter, Facebook n'izindi na za YouTube hari ubwo nanone iyo ubarebye hari abadatobora ngo bavuge neza beruye abo ni nabo babi cyane kuko buryo iyo yavuze turamumenya tukagira natwe uko duhagarara ibuye ryagaragaye ntibarikisha isuka exactly. Ariko abo bacecetse hari ubwo baroga n'abana bakiri batoya akamwigisha ko amoko ko leta y'ubumwe ari mbi yego ko yamenesheje se ababyeyi babo kandi bahunze ibyo bakoze hano so kumva rero n'urugamba rutoroshye ariko ruranoroshye mu bundi buryo kubera ko njya nkunda kubwira abantu ko twe turi kuri terre burya iyo uri kuri terre nta muntu ushobora kukubeshya ngo nigeze mbona munyemere mbahe urugero nabonye ku mbuga nkoranyambaga nabonye umuntu rimwe yigeze yapostinze ifoto ngira ngo yayifatiye kuri Kigali Heights afotora uriya muhanda ujya ku kabindi yego hari umunsi wa sport nta modoka yari mu muhanda kandi n'abantu iyo bari muri sport ntago bagerera ahantu hose icyarimwe yego ko biruka iyo bari gukora jogging ashobora kuba baharenze donc yafotoye umuhanda utarimo ikintu yego awufotora with a posting with a good faith cyangwa se atagamije kugira ikintu kibi avuga ahubwo nabo narakurikiranye nsangana umuntu w'umunyakenya yarimo avuga ngo good morning from Kigali yego akibivuga umuntu arahuruduka ati Kagame yafunze abantu bose bari mu magereza niyo mpamvu imihanda irimo ubusa ese azajya yigendamo wenyine and I was like uyu muntu rero utamuhaye ukuri yego biraba ari ubugwari mu buryo bumwe cyangwa yego dufite amafoto agaragaza ko hari umugenzi wari ukoresha social media cyane yitwa Fiona yahise azana ifoto yari yo kwibohora 25 aramubwira ngo dohe dufungiye muri stade undi araza azana like a parking ya za chic mic urabona ko haba hari amamodoka remera aramubwira turi busy turi mu kazi ntago ari amasaha yo gutembera mu mihanda hashize n'abandi tugenda tumuvuguruza like nyuma y'iminota mikeya ubwo butumwa yari yanditse ni ikigaragaza ko twebwe dufite imbaraga kubarusha kubera ko turi hano uko igihugu kigenda turabibona dufite facts zose zishoboka buri bararwana ni fiction bakora bakavuga ibintu exactly uko babitekereza ariko bitariho ngira ngo n'ejo bundi mukuru w'igihugu mu gutangiza nyine kino cyumweru cyo kwibuka yabikomojeho nimba bo still biraza kugusaba nyine twe urubyiruko duhari kugira ngo du fighting back nkuko urubikomojeho ko yaravuze ati niba bavuga bo banabeshye kuki twe dufite ukuri dukwiye guceceka ahubwo munyemere ngaruke gato kuri Christophe wari ukomoje urugeze ku ijambo uti inkotanyi ziba ziraje dukomereze muri uwo mujyo guturukaho ngaho ukaba uru Christophe mukunze abantu babona kapiteni w'ikipe y'igihugu ntago rwa rugendo rworoshye ya ntago rwa rugendo rworoshye ariko nyine nkuko iki gihugu abenshi tubizi ubundi ubungubu inkotanyi zahinduye izina zabaye RDF ariko inkotanyi ni izina navuga yuko buri muntu wese akwiye guha agaciro waba utabizi n'ubizi n'utabizi sinzi ko nabatandukanye ariko uyu mwanya ndavuga ngo byanze bikunze nk'ibyo mugenzi wanjye yavugaga abakoresha social media bakandika ibyo bashaka arabizi nawe naho ari yihishahisha byanze bikunze nuko yahunze izo nkotanyi yazihunze kubera yuko ntago wazihunga ubundi uri mukuri
yazihunze kubera yuko hari ibyo yasize yangije so kandi Inkotanyi nago ari ikintu kibi nuvuga ngo niba nabo zafashe zarwanye nabo cyangwa zaje zibuza gukora gukomeza gukora amahano zikabafata zikabarekura stiri bakagafatanya kubaka igihugu uyu munsi bagakuye kuba bazubaha cyangwa bagakuye abari hanze bagakuye kuba biboneraho urugero rwiza bakifuza kugaruka mu gihugu cyababyaye kuko abenshi bakoresha izo mvuga nkurikije ibintu yavuze umuvandimwe wanjye hari umugore rero nabonye kuri Twitter nandi kuri Instagram arimo avuga ku bintu by'amoko ngo bishyire ku ruhande ngo bubake igihugu ariko stiri yahawe yavugaga mu buryo bwubaka igihugu yavugaga mu buryo buri negative yego ukuvuga ngo Inkotanyi ibyo zakoze twebwe turabishima kandi mu gihugu cyacu turiho turamahoro twarakuze igihugu kiriyubaka sinkeka yuko n'umuntu ujya uba negative y'igihugu yagakuye ubundi kuba anareba ibyo kigezeho nubwo atati nyuko yenda kuhagera ariko byanze bikunza areba amakuru igihugu cyacu kiri kuri internet ahantu hose yabisoma cyangwa areba amafoto uko bimeze byose hari byinshi wareba mbere ya 94 uko igihugu cyari kimeze iyo mihanda n'ibiki hari byinshi na bareba akabona yuko hari itandukanero rimo n'uyu munsi hanyuma gra nyemerera gato ya tugaruke mu kanya gato n'ubundi turacyari